Hari mu masaha y'isaha ine z'igitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo bamwe mu baturage batuye mu gace ka Nyabugogo mu karere ka Gasabo mu gice cy'umurenge wa Gatsata batumwe no kubona umurambo w'umugabo urimo ikigero cy'imyaka nka 40 y'amavuko yari mu mugezi wa Nyabugogo nk'uko aba baturage bagiye babitangaza. Ngiye nasanze nyine batemagwe bari gutemagura igiti barangije rero mbona umurambo nyine uramanutse manuka nk'ukurikiye ngezeyo rero ndebye mbona bene hano ku gahanga harakubise gutya hari ibintu by'ibisaba ukagira ngo nyine yakubiswe nta banyanye nk'umusore wabo cyangwa umugabo wawe uri nko mu myaka 40 gutyo cyangwa 45 gutyo murakeka byabaye vuye hehe kugerageza rero muri ari amazi ashobora kuba yaturutse mu nce za ruguru ruguru nko ku gisozi wowe ningiye gutabara umuntu umanutse mu mazi nabonaga abantu bose biruka hejuru y'amazi abuze n'umwe ujyamo umuntu uzi koga nanjye nitangura mikoti njugunya n'igare asinari ndi kunyonganye mpita ninjiramo ubwo ninjiramo ruguru yiwe nari kwinjiramo ifoyiwe kugira ngo aze asange noneho ndamukurikira kubera gukoresha ingufu nyinshi nirukanka ngo mufate buri ntege uwo muntu ubundi yaravuye he wari ugiye gutabara umuntu sinzi aho yari apfuye ariko nabonaga bose bahuruye abuze umukuramo ngo yari yapfuye yari muzima yari yapfuye bamubonye nyine amanuka aho bamuboneye igitsina giturakira abakimaze kugwa umuntu avamo n'ubundi nubwo ni umurambo rwavuye baramurokora kwa kamurokora nyine rero ngo baramukurikira baramukurikira muvanamo hano hasi munsi hano muri aho mu kanya ubu ni aba baturage bakomeje basaba ko hagaguye kugira gikorwa muri kino gice cyangwa se muri aka gace kugira ngo banacungirwe umutekano wihariye dore ko atari umurambo wa mbere ugaragaye muri aya mazi mirambo ikunda kuhagaragara ku bwinshi izabugufi nyine bidakoze neza umuntu akaba yakwambukira hazingarambuka ajya hirya akaba yanyerera akagwa hagati ariko n'abaturage bajyaga gukura uyu murambo mu mazi nabyo byari akazi gakomeye cyane kuko nabo bagendaga barohama bamwe bagendaga barohama abandi bagaheramo ikindi ariko nanone ubwo twakoraga iyi nkuru nabyo ntibyatworoheye kuko inzego z'umutekano zitashakaga ko ngo iyi nkuru ijya ahagaragara cyane cyane umwe mu bapolisi bakorera no mu Gatsata wavuze ko ngo atari ubwa mbere BTN TV imuvuga cyangwa se ngo ibakora inkuru we yita zitari nziza kugeza ubwo yitambitse imbere y'iyi nkuru y'uyu murambo kugira ngo nabwo bidakorwa ariko ku bandi bakorana babaza kwemera ko agira igikorwa si ubwa mbere itangazamakuru rikora rikabangamirwa na zimwe mu nzego ziba zibishinzwe ziba zanga ko ngo inkuru nk'izi zitajya ahagaragara mu gihe ibi bikozwe ukibaza niba inkuru nk'izi ziba zitemerewe gutangazwa cyangwa se ari umupolisi ku giti cye ubyikorera gusa ubwo twakoraga iyi nkuru nubwo uyu mupolisi byaje kugeraho agashyiraho ingenza zambaye imyenda ya gisivile kugira ngo zikomeze kugenda ku banyamakuru twaje kuva muri aka gace imyirondoro ya nyakwigendera itaramenyekana iyi mirambo ikunze kugaragara muri ibi bice bya Nyabugogo cyane cyane mu gihe cy'imvura aho bamwe baba bakeka ko amazi aba yabatwaye abandi bagakeka ko ari aba baba bishe bakabajugunyamo ku nkuru y'umurambo warerembaga mu mugezi wa Nyabugogo iyi ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza ajye ndi yiserese ntawe yirusha amaboko BTN TV. Mujyi inama y'abaminisitiri rero kaguterana yemeje ko ingendo mu mujyi wa Kigali ndetse no mu tundi turere dutandukanye zigomba kugera ku isaha ya saa yine ariko saa tatu ibikorwa bikaba byarangiye bamwe mu bagenzi batandukanye cyangwa se batega imodoka mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali ni ukuvuga za gare zitandukanye baravuga ko ngo bagisiga bagera saa mbiri bakabura imodoka zibacyura ibi ngo bituma barara muri stade kuko ngo bahita babura uko bagenda
baganira na BTN TV bagaragazaga byinshi mu bibazo n'imbogamizi bari guhura nazo kandi ngo banyira mu modoka ntacyo babikoraho. Jewe wenda nko muri gare cyane cyane yo mu mujyi. Muri gare yo mu mujyi wenda nk'iyo hageze ndavuga muri gare byiri mu mujyi na Kimironko. Iyo ugeze muri gare yo mu mujyi cyane cyane kuri linya ya Kimironko sibyo ushobora kuhava nko muri iyi minsi ishize hamwe twataga saa tatu. Washoboraga no kuhava ukagera aho ugiye kujya saa tatu zagufasha. Ntabwo wahura n'umunyerondo ngo umusobanurire ngo ntabwo wahura n'inkeragutabara ngo zisobanurire ukuntu imodoka yagutindije. Nta tike baba baguhaye yerekana ko uve muri gare utinze sibyo. Icyo gihe urumva ni ikibazo. Okay, noneho tujye kuri gare ya Kimironko. Kuri gare ya Kimironko hari igihe bifata sibyo bagahita bafunga wenda n'aya masaha ataragera sibyo. Nkwa ngo rero sinzi icyo kibazo cyo kirahari cyane. Ni ibintu bibiri kugerageza kumara inyariho abantu benshi bakongera imodoka sibyo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri igihe habayeho iyo kesi yo kuvuga ngo wenda zibaye nkeya nimba bazazana udukadi bakajya bahereza abantu ku buryo ukereka umunyerondo nabo bakabibasobanurira ntabwo mbizi kuko ntabwo bazabuza abantu gukora. Iyo kintu mbivugaho umuntu asigaye ajya gutega muri gare yagera muri gare kubera hajyamo n'abantu bakeya ko baragabanutse ubona abantu bakeya barimo muri ba bantu bakeya ukaba abantu batuma barara muri gare bitewe yuko batwara abantu bakeya. Nicyo kibazo tugenda tubona nk'abagenzi. Ingamba zakwiriye gufatwa ni uko bareba niba iki cyorezo kigenda kigabanuka bakongezamo abandi bantu kugira ngo deparasoma y'abantu bajye babasha kwihuta bagere mu rugo amahoro. Urundi ruhande ariko iyo uganiriye na bamwe mu banyiramamodoka bavuga ko ngo icyo kibazo atari bo kireba kuko ngo bafite amabwiriza bubahiriza. Gusa ku ruhande rwa RFTC twavuganye n'ushinzwe transport muri Jari Transport akaba ari bwana Twahirwa Inosa avuga ko ngo kuri bo ngo amasaha batavuga ngo ni saa runaka ariko kandi ngo bakeneye kujya kunywesha imodoka amavuta. Ibi ngo bivuze ko ngo batagomba nabo gukererwa cyangwa se kurenza igihe. Aha twavuganye ku murongo wa telefone. Uko bimeze impamvu y'ikibazo gihari ni uko birimo kugira ikibazo cy'abagenzi barimo gutinda kuza gutega imodoka kandi tugomba kubahiriza amasaha ya saa yine ari twebwe dutwara abagenzi ari n'abagenzi twese ko tugomba kuba turi mu rugo. Bityo rero ikibazo kirimo kigaragazwa cy'uko barimo bataha bageza saa mbiri isaha nibo mugezeho ni ryari abagenzi wenda bo bakarenza. Twebwe ubundi turi nk'abandi banyarwanda bose uko bimeze kose tugomba kuba saa yine turi mu rugo uko byagenda kose. Rero twebwe dufite nyuma yo gucyura abagenzi dufite kujya kunywesha imodoka amavuta dufite kujya kuziparika dufite no gucyura abashoferi. Rero ibyo byose bikeneye igihe runaka cyo kwitegura kugira ngo abashoferi batwaye abagenzi nayo baba bari mu rugo. Bivuze ngo icyo twasaba ni uko abagenzi babasha kuza gutega imodoka hakiri kare kugira ngo tubashe kubacyura ku gihe. Hari abo twaganiriye bagejeje ngo saa mbiri z'ijoro nta modoka bakibona saa mbiri nabwo baba bakererewe. Ibyo aribyo byose twabasaba kuza kare kuko saa mbiri ntabwo ari itegeko nta n'aho byanditse ariko twabasaba kuza kare kugira ngo tubashe natwe kubahereza amasaha. Atangaje ibi mu gihe abagenzi nabo bakomeje kwitana ba mwana nabo bavuga ko bo ngo amasaha baba batatinze kandi ko saa mbiri ngo bumva bakagombye kugenda dore ko ingendo ngo zigomba kurangira saa tatu cyangwa se ibikorwa bakora bitandukanye. Ku ruhande rw'aba batwara abagenzi ariko bo bakavuga ko ngo nabo ngo abashoferi babo batagomba kujya kurara muri stade kuko ngo bagomba kugira umwanya wo kujya guparika imodoka kandi bavuye no kuzinywesha amavuta bakabona n'undi mwanya wo gutaha. Ni ikibazo ariko usesenguye bamwe mu bafite imodoka zitwara abagenzi batavugaho rumwe n'abagenzi bagasaba ko inzego zitandukanye zagombye gufata isaha cyangwa se igihe fatizo kigomba kuba ari ntarengwa kugira ngo umugenzi abe yavuye muri gare. Ku bibazo byo kutumvikana kw'abagenzi ndetse na banyiramamodoka bivuga ko ngo bituma bamwe barara muri stade mu mujyi wa Kigali na Lisa Sena Yurusha Amaboko BTN TV.